muntu ni nkundi mbabaroga ntagatsiko kagenewe kubira inyuma ari babahimba amayeri bavuga ko abana ari kimwe mu bikorwa bakikubira Afurika y'Epfo Oceania kiremwa muntu n'icyubawe mu kirinda akarengane ronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko baremwe barareshya imbere ya nyirigira rabagufa rabarebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu gisumba iki ngaho naho nasoreza sinzi niba nisobanuye ku kibazo cyari gikomeye ariko niba ntanabisobanuye cyari gikomeye niyo mpamvu ngira ngo hari indi nguni ngira ngo ujyemo rwose kugira ngo ubisobanure neza biriya bintu bituma abanyarwanda bagirana urwikekwe kuko umurongo w'abicanyi n'abandi batari abicanyi biraruhije buri wese awushyiraho ashaka umurongo ubigabanya ugasanga abanyarwanda bamwe bafite urwikekwe ku bandi abandi barishisha abandi bafite uruhare rutaziguye ugasanga ibyo nabyo bifasha abicanyi kwiyorobeka kutigaragaza kandi nyamara bica kuko n'akenshi bafite ukuntu bifashisha n'abandi bantu basiga ibyaha ibyo bintu kugira ngo abanyarwanda batakomeza kwitana ba mwana cyangwa se gutinyana urwikekwe abo bantu b'abicanyi umuntu yazabashyira hariya gute kugira ngo aho bari bagaragare noneho abandi abazima dusigaye tubabwira nuko babishe bavuga bati nyabuna muricana bakaba baramwishe ariko barahari ntabwo abatutsi bose bashyigikiye abo bicanyi ntabwo abega bose bashyigikiye abo bicanyi ntabwo abanyinya bose bashyigikiye abo bicanyi bityo rero bakihisha mu bantu bagasiga abandi iryo bara uzi ko abatutsi muri jenoside muri 1994 bishwe bazira akarengane kubera ko uwo murongo nawo utagaragaraga neza cyangwa se hakagira abantu bitirira abandi ibyo batarimo kuko iyo baza kuvuga bati abatutsi bari mu gihugu abangaba turabazi ntabwo ari abicanyi ntabwo bashyigikiye bariya biba byarasobanutse n'ubu ndabona ariko bimeze uwo murongo ubigabanya utagaragara neza bikaba bitera abanyarwanda urwikekwe no kwishanya padiri twazabivamo dute kuko bizatuma n'ibyo biganiro tudashobora kubigirana ku buryo bwisanzuye. Murakoze nanone ikibazo kitoshye kuko ni ikibazo kiri muri ibibazo byose biroroshye. Oya ni ikibazo futuriste kuko ikibazo futuriste igihe cyose biragora ni hypothèse tugendera ku ma hypothèse. Ikibazo cy'urwikekwe mu banyarwanda tuzi aho gihera tuzi n'uburyo n'ahabitujyana kandi tuzi n'ababitegura ko baba bazi impamvu babitegura. Ubwo usanga umuhutu wo mu Rwanda ibibazo bye abihuza n'iby'umuhutu wo muri Kongo no mu Burundi kuruta uko ibibazo bye bihuza n'iby'umututsi basangiye gupfa no gukira mu Rwanda. Ugasanga umututsi wo mu Rwanda ibibazo bye arabihuza n'iby'umututsi wo mu Bugande, muri Tanzania, mu Burundi,
n'abanyamurenge kandi akibagirwa umuhutu baturanye basangiye gupfa no gukira. Ibyo ngibyo ndakeka ko Munyandekwe igeze kutuba ko 59 nubwo ari muto yari abizi, yaje kudusobanurira uburyo ibyari revolution y'aboro, kuko niko bavugaga mu magambo nabonye Bigira umwami yadusigiye yo kavugwa, avuga ngo bavugaga ngo demokarasi y'aboro, bashaka kuvuga ngo demokarasi d'abord, babwira bo Murundi ibyari demokarasi y'aboro bigahinduka demokarasi y'abahutu, kuko aho niho urwikekwe nkeka ko rutangira ruba rubi. Ibyo ndi kubiteguraho ikiganiro nshaka kuzatumira abanyamateka bakabidusobanurira ukuntu bamwe bafata revolution yo muri 59 yo muri 59 nk'iyo kuba bara abo bo hasi rubanda rugufi, ukuntu batayivugaho rumwe rubanda rugufi rumwe, bamwe bavuga bati ni abahutu n'abatutsi batagiraga accès ku byiza by'igihugu, bati niyo revolution yacu. Abandi bo bakavuga ko ngo rubanda rugufi bari abahutu, kandi mu gihe bagomba kuvuga bati abahutu nibo bakoze ibi, ugasanga iyo revolution itazwi abayikoze ni bande, bamwe babyitaba abandi bakabyita bariya. Ubwo rero ndifuza kuzakuraho ikiganiro n'abanyamateka, impuguke mu mateka. Ikibazo uzagira cya kibazo cyagizwe umenya ari Lugan wakivuze avuga ko mu Rwanda badakora amateka ahubwo dukora tripatouillage des sources de l'histoire. Twizere ko bazaba abanyamateka b'ukuri bazavuga batazatripatouiller des sources de l'histoire. Bon, ikibazo nshaka kuvuga ahangaha nuko abanyarwanda urwikekwe kugira ngo rubeho, nkeka Kizito amagambo aririmbaga, nkeka ko ari ubuhanuzi twazagombye kwicara nabwo tukarebaho, ngo abasangira ubusa bitana ibisambo bakarwana ko batarwana batazi ko babiterwa n'inzara. Ni ukuvuga ngo urwikekwe mu Rwanda nk'uyu munsi ndebye muri opposition, iyo urebye muri opposition usanga harimo urwikekwe, umwe yikeka undi akikeka undi, ugasanga aho guhurira niho hari kubura kandi uwo barwanya ari umwe. Iyo tuvuze ngo abicanyi mu Rwanda turabazi, tuzi neza yuko ingoma ya Habyarimana yishe abo ku ngoma ya Kayibanda, abo bakwiye kujya mu nkiko bakabibazwa abakiriho. Tuzi ko ingoma iyo ngoma imaze kurangiza muri jenoside, tuzi ko jenoside yateguwe na USA, yateguwe na Amerika ifatanyije n'Ubwongereza, dufite impapuro, ntabwo ari ibintu byo guhimba. Noneho babwira FPR irayibakorera, iyishyira mu bikorwa, barayishyigikira bayishyira ku ngoma. FPR ntabwo ari yateguye jenoside, niyo mpamvu batabona ngo ninde wateguye jenoside, niyo mpamvu badashaka ko n'indege tumenye wayihanuye, kuko nitwamenye uwahanuye indege azavuga uwamutumye avuga uwo bari bafatanyije, tumenye uwo noneho qui est responsable du génocide rwandais. Naho ngaho ni ikibazo kiri. Ariko noneho kugira ngo tuzabigereho tugomba kubanza tugashyira hamwe abapfushije twese. Ni nayo mpamvu ndi guhamagarira abazumva iki kiganiro gushyigikira ku mugaragaro, genda mushyigikiye ku mugaragaro uriya munyarwanda witwa ni ubumwe, ngira ngo sinzi amazina arancika ntabanje kuyandika mbere. Uyu munyarwanda wareze kandi ikirego cye kigeze ahantu heza, nkubwiye ngo nushaka kuzamuhamagare kugira ngo nawe muganire kuri radio yawe, kuko nkeka ko yitwa Noheli Zihabamwe, ngira ngo Noheli Zihabamwe muri Australia. Yarareze kandi ikirego kigeze heza. Abanyarwanda nkawe nyakubahwa Munyandekwe Anastasi, ntabwo ari Noheli, nta gusaba amafaranga, aragusaba ko umuha imyirondoro y'abantu bawe baburiwe irengero n'ababishe naho babiciye, noneho abavoka bagakomeza akazi kabo. Uriya mwana yakoze igikorwa gikomeye, kugeza uyu munsi nawe twagombye kwifatanya nawe tukamushyigikira ku mugaragaro. Ibizakemura ibibazo by'u Rwanda
kugeza uyu munsi si ukuzura akaboze, ahubwo ni ugukemura ibyo tutashoboye gukemura neza tukajya ku murongo umwe. Noneho rero uravuga uti urwikekwe rwarangizwa n'iki? Mbere na mbere ngiye kubanza kukubwira ko abantu benshi bambaza ngo se ngo kuki wagiye kuri radiyo Urumuri? Njye nagiye kuri radiyo Urumuri kuko navugaga ibitekerezo byanjye, ntabwo navuze ibyo bantekeyemo. Ngo se ngo kuki ngo wagiye kuri radiyo Itahuka? Yego, ubushize navugiyeho numvise ko ngo nabo byababaje biranatuma bashwana. Ese kuki wagiye kuri radiyo Isi n'Ijuru? Yewe no mu Rwanda iyo umpamagaye turavuga, kuko njye nemera yuko nicaye mu birindiro byanjye, icyo nahagurukiye ndakizi, nahagurukiye ko haba impinduramatwara, umunyarwanda kumva ko ari mu gihugu cye nta kwikeka. Ntacyo nkwikekaho rwose Aloyizi, mbaze bikubwira, ntacyo nkwikekaho. Niyo wankeka ibyo unkekaho ni akazi kawe. Ntacyo nikekaho undi muntu umunyarwanda nka Matata, umudamu nka Claudine ntacyo mwikekaho, abantu bo muri Revolution Damange ntacyo mbikekaho, abo ku mutware ntacyo mbikekaho. Bahamagaye turavugana, numva ko abanyarwanda dufite icyo dusangiye kirenze icyo dupfa. Kwikuramo ibyo icyambere ni ukwikuramo ubwoba, kuko ningutinya deja ningutinya nzaba nguhaye urwaho. N'umwanzi y'umutinya ubu umuhaye urwaho. Njya mvuga ngo nigisha iyo ndi kwigira cyane muri Buzikororo, ndabivuga cyane n'isomo ryanjye nkunda kuvuga, icyo utinya nicyo kikubaho. Niba utinya kwibeshya uzibeshya, niba utinya ko bakwiba bazakwiba, niba utinya kuguzagwa, tinyuka rero, tinyuka, utinyuke abanyarwanda bose, ubane nabo mu mahoro, ntacyo ubikekaho. Nihagira uguhemukira unamubwira uturampemukiye, nihagira ukugirira neza umushimire. Nibyo byandi twavuze kuri Izayi umutwe wa 5 umurongo wa 20. Umukara ni witwa umukara, umuhondo witwa umuhondo, imbwa yitwa imbwa, umugabo yitwa umugabo, umwicanyi yitwa umwicanyi, umugira neza yitwa umugira neza. Twere gushakira abo duhimbira ibyaha ngo tuvuge ngo abahutu n'intera hamwe, inkotanyi ngo nabicanyi. Oya, inkotanyi FPR yahimbye intera hamwe, ihimba genocide, barayibategurira, baraza barayidukorera. Abashaka kubireba muje kureba ijambo Bill Clinton yavuze mu gihe iriya nama yari muri Canada, ngo ibigiye kubera mu gahugu gato kari muri Afurika zabyirengera. Ni disikuru dufite, rega niba disikuru dushakire twanarize amagambo, ni amagambo y'ubu ngubu twanarize, ntago ari amagambo ya kera. Niba ngo azabyirengera, tukaba tuzi uko yakoranye na FPR, tukaba tuzi uko yarwanije TPR ngo idakora iperereza ku hano indege, ubwo kuki uwo nguwo tumwihorera tukumva tutamureka? Dushyigikire Noheli, tuzarega inkotanyi, nizamara kugera mu nkiko na Etats-Unis tuzagira ubwo tuyirega igihe nicyagera. Ariko twese twishyire hamwe, twumve niba warabuze abantu tubaregere. None ukuvuga ngo urwikekwe ruzacibwa nuko ntangira kwiyizera ngewe. Igihe ntiyizeye sinshobora kukwizera wowe, kuko niba niyizera ngewe nkaba nzi ko ntari kukubeshya, kibyo nkubwira ndi convaincu, nta kangonorwa karimo, ni ukuri twagendera hamwe. Ariko niba dushaka gukora nk'ibyo FPR yakoze igihe yakoreshaga inyumba, bakajya gushaka Kanyarengwe bagira ngo bamugire igikoresho, bakajya gufungura barize inde bagira ngo bagire ibikoresho, bakajya guhamagara uyu wabaye ministre w'ubutegetsi bw'igihugu bakica muri umunawe ntanagira icyo avuga. No, hari ibintu bitagagira, batwagira Mungu bakica umusirikare wamucikishije wanamurindaga, yarabivuze yego bakimara kumwica, ariko ntabwo yagezaho, ntabwo yabishyize ku mugaragaro ngo avuge amazina. Noye Prono yabaje kumushaka iwe mu rugo. Ni ukuvuga ngo tugeze ahantu ntabwo dushobora guhishira ikibi, kuko ikibi nubwo gifite imbaraga, ariko ntabwo nakibagirwa ko icyiza cyatsinze ikibi. Urwo rumuri nirwo dushaka gucana. Mwarakoze no kwita radiyo yanyu Urumuri, mucana urumuri rero. Turarucanye ahubwo kuva kera, rukomeje kwaka, dukomeza kurwengegeza, kuruhembera, kandi buri wese mu banyarwanda abidufashijemo, nawe na Munyandekwe n'abandi.
utanze igisubizo cyiza ku kibazo nakubajije padiri, ngira ngo buri wese acyumve neza, gishyire ahirengeye, buri wese akibone n'amaso ye, uvuga uti kwibaza ku murongo w'abicanyi kugira ngo umuntu adashobora kubibeshyaho n'abandi uti ibumoso hari abiciwe twese, uwo ari we wese wiciwe yagombye kwiyumva ari mu gice kimwe n'undi wiciwe. Icyo ni ikintu gikomeye dukomeza kujya natwe hano twigisha, kuko agaciro k'umuntu ni kamwe. Nta muntu ufite amaraso y'umutuku undi afite ay'icyatsi kibisi. Abanyarwanda twese rero twiciwe, mu gihe tuzumva ko turi hamwe, ku rundi ruhande tukabona abandi batwiciye, ibyo bizaba bisobanutse, uru rwikekwe ruzavaho. Nta muhutu wiciwe ugomba kugira urwikekwe ku mututsi nawe wiciwe, kuko umwicanyi ni umwe. Umwicanyi ntagira ubwoko, ntagira igice abamo, aba mu gice cye cy'abicanyi. Icyo kintu ni ikintu gifatika uvuze, ni ikintu cyumvikana, ariko abanyarwanda bamwe na bamwe tudakunze kwegera ngo tukigire icyacu, ariko tuzakomeza kucyigisha kugeza igihe kizafatira. Umwicanyi ntagira ubwoko, umwicanyi w'umunyarwanda n'umwicanyi w'umunyarwanda uwo ari we wese. N'umunyarwanda wiciwe, turimo abiciwe na FPR, turimo abiciwe n'interahamwe, nubwo zitafatika zitarafutuka neza. Abicanyi bose tuzabashyira hariya, n'abiciwe twese, abandi bantu bazima tujye ku rundi ruhande. Urakoze cyane padiri kuri icyo gisubizo cyiza utanze, wanaherekejeje n'ibindi bisobanuro. Reka tugenda tugana ku musozo w'iki kiganiro, nubwo ibitekerezo bikomeza kuza byisukiranya kandi bizamura ibindi. Turagenda tugana ku musozo, ariko reka duhe ijambo bwana Anastase Munyandekwe, nawe tugire icyo tumubaza ku byerekeranye n'abana bari kubaza FPR ababyeyi babo aho bari. Nigeze gushyiraho ikiganiro mbere y'uko dutangira iki ngiki cy'umwana Shyaka Gilbert, wari muzi ko habanje ba Karasira, ba Idamange n'abandi, noneho Karasira aza guha ijambo uwo mwana Gilbert Shyaka, nawe avuga ati nanjye FPR yaranyiciye, ninyereke ababyeyi banjye aho bari. Avuga ati nkunda igihugu cyanjye, ni mu gihugu cyanjye, nta kibazo, ariko ababyeyi banjye FPR ninyereke papa, kuko aho yamushyize abashize imyaka 27. None ejo bundi tugiye kujya duke tubona Gilbert azanye undi nawe ngo w'umuryango we, ndavuga ati nanjye papa yarapfuye kandi yishwe na FPR. Avuga ati FPR nayikoreye, uriya yayikoreyemo simbuzi, niba yarabaye umusirikare, yarabaye kadogo cyangwa ikisimbizi, ariko aravuga ati noneho igihe kirageze ubu ngubu yuko FPR imbwira aho umubyeyi wanjye yamushyize, kuko niyo yamwishe. Ndibaza ko ruriya rubyiruko ni rwinshi ruri mu gihugu hariya muri kuko ni abantu hari hahoze ari Byumba, abo Shyaka Gilbert n'uriya mugenzi we Hakizimana Emile bari kwishyuza ababyeyi babo FPR, nabo muri kariya karere ka Gicumbi, Byumba, hahoze ari Byumba. Hariya hantu baravuga bati muri buri rugo hari abana b'imyaka 29 niyo dufite, bari kubaza
nuko bataje kuri mikoro y'ijwi ry'imfubyi niko bise iyo radiyo yabo ati nabo tugiye kujya tubazana hano tubahe mikoro nabo babaze FPR hano yabashyiriye ababyeyi bwana Munyandekwe uru rubyiruko ko rumaze kujya rubaza FPR aho yarushyiriye ababyeyi FPR aho udufuni niza kutubana dukeya iraza udufuni turayibana dukeya kuko aho ibintu bigeze watubwiye uti wirukana umugabo kera akakumara ubwo ubu ngubu 2021 si 2010 si 2010 na kangahe abantu rero bari kubaza aho abantu babo bagiye bagafunga umwe hakavuka babiri bagafunga babiri cyangwa bakica babiri hakavuka bane ibyo bintu bwana Munyandekwe ntavuze amagambo menshi urabona FPR yari kwiye kwitwara ite imbere kuko turi kugenda nyine uko tugana no ku musozo turi kugenda tutanga n'ukuntu ibintu byagenda ko ari benshi kandi bakaba batangiye kuvuga ari benshi FPR yitwara ite ijambo ni ryawe bwana Anastase Munyandekwe. Reka mbanze hari akantu mbaza kongera kuvuga gato mbere yo kujya kuri icyo kibazo. Nta kibazo. Hari ibintu padiri yavuze bikomeye cyane cyane birebana na biriya byo abantu kutishishanya cyane cyane abantu tuvuga ko bari muri opposition mbese ntibagirane ibibazo. Ikintu FPR yatubibyemo gikomeye kugeza uyu munsi abantu utakwirengagiza hari ikintu bita uburozi. Ubu ngubu ntawe uzi umuntu wa murogo wari we kandi abarozi barahari paturi. Aba barozi si abahutu, abarozi si abatutsi, abarozi n'abanyarwanda nicyo tuzi tubana. Niba rero umuntu wese umubonamo umurozi birakomeye. Padiri yagize ati icyo utinya nicyo kikwica. Ariko hari umwana wigeze kuvuga kuri hariya muri radiyo aravuga ati isoni zirisha uburozi. Uburozi burahari kandi abantu barashaka guturuka. Ibyo turabizi. Ngaho rero ruzingiye kwishishanya naho biri nyine. Kugira ngo ubane n'umuntu mutere usangire ikirahure. Hari umuntu wigeze kumbwira uba mu Rwanda ambwira ati mu Rwanda ibintu birakomeye ni ibintu twajyaga tubona na kera abarundi tutazi byari byo kera muri za 70 za 80 abarundi barahunze turi kumwe mutubara Nyamirambo ukabona umurundi aranywesha icupa arifashe yajya no kunyara akaryana kuko yabagazi yuko uwo bari gusangira atamwizeye kandi umuntu mwene wabo ukabona icupa ryarifashe rye. Hari ugeze kumbwira ati ubu ngubu abantu basigaye bajya mu kabari bakanywerera inzoga mu modokari. Tekereza kugura champagne mwikicira mu modoka mukayinyweramo kubera iki? Kuko mwebwe muri babiri muraziranye neza mutuye musangira. Ariko nimujya kwicira mu kabari hari umuntu urubuze muziranye nawe abasange kuri iyo meza baganiriza nabo yicaraho. Nubwo mutamutumiye aricara umusangira azana ikirahure kandi uwo muntu ntuzi icyo afite mu mufuka. Mwendere fopa ashobora kugwita ngaho ibintu bikomereye rero. Kumvikana aho biragorana uko bazabigenza kose birakomeye kuko icyo kintu ubundi mu Rwanda twari tuzi ko nta mugabo uroga. Twabaga tuzi ko haroga abagore b'ubukecuru bashaje donko basa nabi nibo twari tuzi ko arabarozi pe. Ariko ibyo byaje ibyo by'abagabo kurugana ngira ngo bije vuba byazanywe na FPR nyine. Byaje ariko kubwira ibyo ni umuco bazanye babanye iyo bavuye bazana ibintu by'uburozi babicengeza mu bantu n'abagabo bahinduka abarozi tumuka sanga ibintu biteye ubwoba. Niba umugabo ageze aho agendana uburozi mu ngutiya kera abagore bambaraga ingutiya z'imikara nibo bagendana uburozi. Abo bagabo bakagenda uburozi mu makabutura bintu birakomeye. Ntabwo nzi uko tuzabigenza abo bantu kugira ngo tubirinde kandi birakomeye pe. Ibyo rero barabikwije mu bantu mu bihugu ntaho batara abo bantu. Padiri nawe bitekerezeho ubwo wenda nabyo tuzajya tubivuga tubigaruka. Ubwo nashaka kwerekana ko urwikekwe cyane cyane aho ruri naho ngaho. Naho kuvuga ko abahutu n'abatutsi batabana abahutu n'abatutsi nge batabanye n'iki? Hagiye batabanyega
ahubwo nuko bigeraho mu madone bamwe bagasuzugura abandi bakumva ko bamwe bagomba kuba abagaragu b'abandi kandi ntawe ukemera guhako ntawe uzemera kuba umugaragu wundi. Ibyo byararangiye, ingoma y'ubugaragu yararangiye. Wenda bari mu Rwanda ubu barahakubitwa nk'izakera barabyemeye, ariko twe ntituzabyemera nabo, kandi bazageraho babyange. Ntabwo bazagumya gukubitwa kuri ayo bizashoboka, bazageraho babyange. Ikibazo rero uragira uti mbese bariya abana bari gutinyuka nyine, bari gutinyuka. FPR yari yigize ishyano, cyangwa yari yigize ikintu gikomeye cy'igihangange, bari kuyitinyuka bakayibwiza ukuri kandi bari mu gihugu. Aho rero icyo kiri kwitera ubwoba, icyo kintu kitera ubwoba nyine, kuko iyo wumva Muvunyi ejo bundi bagize senateri avuga ngo abantu babahungete, ngo abo bantu bahungetwe kandi dufite uburyo. Abari mu gihugu ndetse banze guhungetwa, babyanze nyine ntibashobora kugumya guhungetwa ngo babyemere. Ubwo rero babyanze, FPR nta kundi yagombye kubigenza, kuko ubundi normal niba wishe umuntu ushobora kureba uburyo uwo muntu wamushyira ku murongo. Ndaguha urugero simple. Ntabwo tuzi neza ko Rando Ndasingwa yishwe n'inkotanyi, ibyo ngibyo birazwi. Ariko mushiki we bamugize minafete, bamuha imyanya bagira ate, ibyo yarabyibagiwe. Kubera iki? Bwa bwenge bwagiye mu gifu, wa mugani wa Ivode akiri muzima avuga ko abantu bafite ubwonko bwagiye mu gifu. None nawe ubwo bwagiye mu gifu, nawe byarahindukiye, byarivanze nyine nuko nakundi. Ibyo ari byose ubundi bagombye kumva ko abo bantu biciye abantu bagombye kubasaba imbabazi. Ubundi wakwiciye agombye kugusaba imbabazi, akakubwira ati twari mu ntambara turacikwa twica abantu n'abawe bagwamo, ariko mutubabarire. Ndetse niba ari babaye n'impuzamarira bakayiba, aho kushaka ko FPR yose uko ikorayo, suko ikora. Donc barabiciye, nabo nibavuga babici. Rumwana mutu zibwiye z'Urwanda rimwe uba hano mu Birigi, nubwo ari umwana n'umugabo, ariko nyine ubwo mwita umwana kwenda mu rutubukuru. Noneho tuvuga ubu iby'inkotanyi mu Rwanda, arambwira we ntiyambwiye ati zaratwiciye, oya yarahigimye gusa. Yarambwiye ngo rega shaho, ngo bariya abantu agahigi, bariya abantu ibyabo ntiwabimenya, nibya bindi ngo nguhigimye bavuze, tibariya abantu reba. Akazunguza umutwe gusa akicecekera. Ariko ubwo numvaga icyo ari kumbwira, nabaga nyumva jewe nk'umunyarwanda mugenzi we. Ndabona avuga ati bariya abantu batumariye abantu ku misozi barabamaze, kandi n'umututsi. Ariko ntashobora gupfa kubivuga kuko yenda yakomeye, yabonye umwanya, ariko nuko byose bameze. Ibyo rero nkeka ko FPR ikintu yagombye gukora, yagombye kubanza ikareba abantu bose biciwe abantu, cyane cyane tuvuga mu ruhande rw'abatutsi. Dabo abahutu bikabibihuriye da, kuko abahutu bo nabaje ntakundi, ariko bakabumvisha ko niba hari n'abantu babo bishwe n'inkotanyi bapfuye parasida, yenda mu bantu bose, mbese global mu bantu bose bapfuye nabo bagize ibyago bagwamo. Kwicyo gihe rero bagombye gusaba imbabazi, ndetse bakabaha impuzamarira, bati reka tubahe impuzamarira mumererwe neza. Ese ukeka ko uriya mwana Sankara ibintu yavugaga bataramufata? Ubu ngubu nyine yageze aho baramufata, bamufashe nyine avuga ibyo baramuvugisha nyine. Ibintu yavugaga, ukeka ko Sankara avuga ati najyaga iwabo w'abana b'abahutu bagenzi bagiye nkarya, bakaza iwacu bakarya, tugasangira dusabanye, simpunga na padiri. Ndababwira ikintu kimwe gikomeye, kuva niga muri primaire, niga secondaire, niganye n'abana b'abatutsi, nta muhutu w'inshuti nigeze ngira ngo n'umwe. Inshuti zanjye barabatutsi gusa, inshuti nagize barabatutsi. Nkora muri mini transfer Kigali, uretse ko ibintu byahindutse n'abari inshuti zanjye batabyemera, ariko nibona nifite inshuti zanjye gusa. Nibo twagenderaga, nibo twabanaga, nibo nabaga ntwaye mu modoka yanjye, nibo twasangiraga. Ariko noneho ibintu birahindutse, mbati munyandiko yamaze abantu. C'est dommage ko babishyiraho ibyo bintu nk'ibyo ngibyo, bakabishyira ku muntu bakamugerekaho, kandi bigafata.
bigafata bikemerwa bati buriya nibyo koko wamaze ryari se utari uri mu Rwanda muri jenoside nawe ra none se iyo bangize kuri Interpol ngafatwa wabatumye ibitega mbigeraho ndetse nyine icyo kibazo nanjye ndakibazaga kandi sinigeze nihisha mu nyandiko baza homba ubundi Interpol ifata umuntu uwabuze iramushakisha nge ndiye nshakishiza homba bamfata batese nyine ariko nuko bimeze nyine nuko none se ngire nyine nuko bimeze nyine nakundi rero FPR inama nayigira kuri bare abana bagomba kubaza ababyeyi babo aho bari nyine aho yabashyize kuko yarabishe abo bana ntibayobewe ko ababyeyi babo bapfuye nabo barabizi ariko baravuga mwabashyize ntibababwire ko babishe nibiba ngombwa kuko iyo utazi umuntu wawe bamuhambye ntubona no kurangiza ikiriyo Tom hora wibaza ubu twese turabyibazaga abantu bacu tubapfushije ntituzi aho babashyize ushobora kuba ibibazo bwana Munyandekwe nuko urebye FPR igiye gusubiza ibibazo nk'ibyo yabisubiza abanyarwanda bose kuko abanyarwanda baba ari mu majyaruguru ndetse no mu majyepfo FPR itagize abantu yicamo ubu ngubu basigaye ari simba aho turi kumwe niyo mpamvu hagombye kuba rero gacaca nyagacaca ureka iriya gacaca bazanye yo gukira icyaha ku ruhande rumwe igafunga abantu ikabamaraho gusa ureka iriya gacaca nanjye yancira urubanza gacaca ivuga ko nicenye kandi ikavuga naho nicenye mu Rwanda rimwe ese ntiyaciriwe ngo ntisimfunze se donc ibyo ngibyo byo donc ibyo bya gacaca donc hagombye ko abantu bicara hamwe ibyo bibazo bakabyigana bakamenya kiyafekwa uwakoze ibinindi ariko byarangira noneho bakamubabarira bakavuga bati noneho reka tubabarira abantu duce inkoni zamba ibibazo birangire ubundi tubane mu gihugu amakuru FPR rero sinzi kwa ko Kengi gafite ntabwo nzi kwa ko Kengi gafite ko kuba yatekereza ese kuki Kagame perezida wa Repubulika akiriho noneho kuko ubwo padiri yavuze n'amatariki nayemeye akiriho atigeze avuga ati reka nkora munisi general iyo Kagame aza gukora munisi general yakwaye munistiyega akawadira abantu noneho bakicarana bagasabana ibibazo bakabisoberamo barangiza bagasasa inzobe wa mugana w'abanyarwanda bagasasa inzobe bakanywana bakongera bagahoberana bakongera bakabanyarwanda nyine bamwe bakareba uko bazamura igihugu cyabo oro nta muntu numwe mbona mu Rwanda ntabwo ari urutaremara guzagira inama Kagame nk'izo kuko numwicanyi nawe ntabwo ari we ninde uzagira inama Kagame umuntu uzamutinyuka ntawe mbona rero no gutegereza igihe bazavugira ko yapfuye hariya ntuzamusimbura akaba ari wenda ufata ibyo bibazo kuko we ntabyo azafata nyine ibyo byararangiye niba atarabifashe nibyo nyine nta kundi mbona bizagenda icyakora nuko abantu bagombye kwicara hamwe ibyo bibazo bakabyiga abantu twese twarapfushije tukareba uburyo byagenze no kugira ngo abantu bapfe kariya kageni byatewe n'iki abantu bakabifatira umwanzuro bikarangira bikajya ku ruhande rumwe ariya magufa ari mu nzibutso yuzuyemo abantu bacu idama rya bivugaga ntabakina donc ari ziriya nzibutso zuzuyemo amagufa y'abantu tutazi n'abo aribo neza tutazi abo FPR bari kugenda bavumbura ibindi byo ngo bihambyemo abantu ibyo bintu bari kuvumbura ubu ngubu se ni bandi bisha abo bantu ni bandi FPR yabishe ariko baragenda bati dora abahutu ibyo bakoze batabahutu n'abicanye ibyo rero ntabwo mbona uzagira inama bari abantu ariko niko byagombye kugenda bagombye kwicara hamwe nabo ubwabo bakavuga bati igihe kirageze ase reka twumva muri cumu twumve ko abanyarwanda ari abanyarwanda tubashyire hamwe twicare hamwe tuganire ibibazo tubibonera igisubizo tubifatira umwanzuro uhamye ariko birangire abanyarwanda be kugumya gukekana no kwicana ubuhunzi nk'uko padiri yabivuze tuve mu buhunzi kuko none se abantu bazahora bahunga kugeza gihe kuko hari impunzi koko mbere ariko hari igihe abantu batari bagihunga ariko kuva imyaka 20 kuva muri 90 kugeza uyu munsi abantu baracyahunga hari n'ababuze uko bahunga wafungura imipaka ngo urebe ngo bavuga bati abashaka kugenda nibagende sinzi ko ari wararamukira gihugu
abantu bose bagenda ariko ntibafite aho bajya, ntibafite n'aho banyura. Uranyura ku mupaka y'Ubugande bakarasa, kandi abantu koko bakoze umutima. Jyewe aho nari mfungiye Ubugande, nari mfunganye n'umuhungu w'igatuna, twari dufunganywe ahantu turi kumwe tubana. Dongo abantu Kagame yaba kugeza nubwo yajyaga kuvuga ikintu akaza kunyongorera mu gutwi ngo Kagame atatwumva, turi tufunze i Bugande. Abantu bakutse umutima, ahubwo yese cyabati ati uriya muntu ni ati mwe ntimuzi biri hari tibara abantu ntumuzi. Nta nubwo avuga Kagame. Abantu yabakuye umutima, baramugezwe bakutse umutima. Ni ibikange ariko biri kugenda bigabanuka uko batinyuka kure, niko bagenda bavuga bati uko bari gutinyuka buhoro buhoro, kuko biriya nabyo ni nk'ubwire. Agafuni ntitukigatinya, biri mu kiganiro. Abo bana barabivuga, bivuye baravuga bati bazadufunge gereza ntabwo tuyitinya, bazadukubita agafuni ntitugatinya. Ariko twebwe icyo dushaka kumenya ni ahantu ababyeyi bacu FPR yabashyize. Bati perezida ntacyo dupfa nawe, ariko FPR yakoze amarorerwa. Turashaka kumenya haba ariko abana nabo baba basetsa nyine, kuko perezida na FPR bitandukanye gute ubundi? Kagame na FPR batandukanye ute? Urabyumva nyine, urabyumva hari ahantu baba bari bazi. Ufashe mu Kinyarwanda hari umugani bavuga ngo ufashe inkota niwe nyirakaru, ufashe inkota karumyo niwe nyirayo. Nyine barabizi. Iyo bagiye kuvuga baramureba nyine bakavuga bati wowe ndata nta kibazo. Ariko ubwo ni nka nuza, ni nka ya wa mugani w'intare n'urukwavu n'impyisi byishe inka. Intare ibwire impyisi igabanya inyamaswa zose. Impyisi itangira kwiheraho, iha n'intare, iha n'izindi nayo ariko iriha neza. Impyisi yikubise ijisho riranagana, ikubita umugeri mu jisho riranagana. Ati wowe ntuzi urukwavu wagabanya. Bakame iti uruvane n'urw'umwami w'ishyamba, uru ni urw'intare, uru ni urwo sinzi n'undi. Inka zose iyi intare itari guseba urukwavu we, ubu bwenge wabwiwe n'iki? Ufite ubwenge bwo urukwavu rutiha ririya jisho rinagana ry'impyisi niryo ryangiriye inama. Ririya niyo ryanyeretse uko ibintu bihagaze. N'abo bana rero iyo batavuga Kagame baba bazi icyo bashaka kuvuga, bavuga FPR nyine. Kagame ni intare nyine iri hariya. Uvuze Kagame, ubwo se Karasira bagira ngo arazira iki? Karasira nta kindi azira so ko yavuze FPR. Yaravuze ati sinkunda Kagame, sinshobora no kumukunda. Icyo ni ikintu gikomeye ukagivugira muri kiriya gihugu ngo ntukunda Kagame, ntukunda nyir'urugo uri mu rugo rwe. Ijisho rya Karasira noneho, iryo jisho rya Karasira niyo ryigisha bari abana kuvuga bati bari abana baravuze bati uriya muntu twiye kumuvuga, reka twivugire FPR, kuko FPR ni ikintu kiraho. FPR se ni ndege, ni icyo kintu cyitwa FPR kiraho seki ni ngarambe se? No, ni ibyo nyine. Ubwo nabwo n'ubwenge. Ariko ibyo ari byo byose jewe ntagumye gutinda muri menshi, mbona ko igihe kigeze ko bari abana bakikigirwa. Cyo ni kimwe cya kabiri. FPR nabo nibize ubwenge koko, cyangwa se bafite abantu babagira inama bakababwira uko bagomba kwifata imbere y'abari abana, kuko bari abana barabiciye. Ntabwo ushobora kwicira umuntu nurangiza ngo umubuze no kubabara. Donc uranyiciye umbuze no kubabara. Donc warakoze umubyeyi, uri Imana y'u Rwanda, wazahuye u Rwanda, kandi waranyiciye data na mama. Ni ugukina. Ibyo ni umukino, ni ugukina ku mubyimba abantu. FPR yagombye kumva ko ibyo bintu yagombye kubishingukamo, nivuge ko ngo abo bana izabica kuko ntizabarangiza n'ubundi. None se Kizito yarapfuye, bakarasira baraza, Karasira arafunze, yavuganaga na Gilbert ntiyacecetse ngo nuko Karasira wamufunze. No, ntabwo yagize ubwoba ngo aceceke. None azanye n'undi bari kuvugana, ejo hazaba ari 5 6. Adeline nawe babaye 10. Adeline we n'urundi rwego, kuko we yarabatinyutse. Daboro bishe Rwigara bibwira ko ari nuko bamenyere kwica abandi bantu.
basanga bahura n'umugore rero wishyize mu maboko y'Imana n'abana be ntibatinya gupfa batinyuka Kagame nibo batinyutse Kagame ku mugaragaro wa 2022 nkeka ko Kagame yaryamye aho aryamye nyine mu isanduku aravuga ati iyo ntica Rwigara ibibazo nibyo ariko kandi koko yatica Rwigara simamye ko hari undi wari gutinyuka kuvuga mbere abantu bose babareba bakamama ariko yishe Rwigara bakoze intare mu jisho yindi umudamu ntiyagira ubwoba ntiyahungetwa abivugira ku mugaragaro banyiciye umuntu ntiyatinya kubivugira mu rukiko ntiyatinya kubivugira ku karubanda arabivuga bisubiramo abo mu muryango we barabivuga icyo batavuze se niki aho rero Kagame nyine yarahushije nyine yaramenye kwica abantu bikaceceka kica abantu ntihagire uvuga kica abantu ntihagire uvuga aho rero n'abatamutinya niho rero abana nabo batangiye gutinyuka nyine bavuga ati n'ubundi nta handi kuba warica umubyeyi ukabura aho ese iyaba ari jyewe bishe data yari guceceka kuko nicyo kibazo nicyo uriya mukobwa Diane yavuze yaravuze ati iyo baza kwica jyewe papa yari guceceka we ati papa ntabwo ari guceceka iyo baza kwica jyewe nanjye ntabwo nshobora guceceka barigiciye data nibyo n'abari abana hano bashobora guceceka barabiciye ababyeyi FPR yagombye kuruko niyo yagombye kwiga uko irangiza kiriya kibazo cy'abari abana niyo nama nayigira aho kuvuga ngo izabafunga yagombye kwicara bakavuga bati ikibazo uragema gute bakabyiga ukwabo kuko nibo bisha abo bantu nyine bakagikemura bakagifatira umwanzuro kandi barabana bakabihorera bakabaha amahoro bakatumva kareba ukuntu nyine babaha impozamarira bakanatuza ariko uzi kugira ngo umuntu akwicire narangiza guceceka koko ntutake ntabwo bishoboka nkurikije ibyo utubwiye bwana Munyandekwe ni ukuvuga ko igihe cyo gutera ubwoba cyarangiye none ubwoba abantu barabugize ariko Madone igihe kibaye kirekire abantu bafite ubwoba bagezeho baratinyuka kuko impamvu mbabarira nguce mu ijambo gato impamvu bivuga ni uko ubu ngubu umupfakazi basigaye bamupfakaza wumvise bari abantu b'ikirehe cyangwa se bakamwicira umwana cyangwa bakamwicira umusaza we agatera hejuru akajya imbere ya za kamera akavuga ati yewe bamwishe mu buryo bugenze butya twumvise abantu bajya imbere ya za kamera ubu ngubu umuntu wese basigaye bamukorera igikorwa agatumiza abanyamakuru agatelefona abanyamakuru ati muze mbatekereze ukuntu byagenze bari abana bo bishyireho ijwi ry'imfubyi ese tuvuge ko FPR igihe cyo gutera ubwoba no gutinywa gishobora kuba kiri kugenda kijya mu marembera bien sûr yari ko mbibona kuko abantu barayitinye koko FPR yaraje abantu barayitinya bagira ubwoba baradagadwa ibahindamo ubudehe irabica ariko ntiyagera ngo irokeraho bageze aho rero baratinyuka kuko babona ko nta handi n'ubundi bacecetse n'ubundi bazashira none se itareka kwicana n'ubundi kwicana n'ibyiza birangiraga muri kiriya gihugu nicyo kibazo iyo aba baravuze bati kuko umenye ko iyi ntambara ibaye mu gihugu ikarangira badekreta ko intambara irangiye bakabivuga ku mugaragaro bati intambara irarangiye none se mu Rwanda hari byigeze biba ubigeze wumva intambara yo mu Rwanda yararangiye eske FPR cyangwa guverinoma y'u Rwanda yageze hagarara iravuga iti intambara yararangiye muri iki gihugu nta ntambara igihari habe n'umusunu ize kuba yararangiye imyaka 27 abantu barara mu marondo buri munsi mu marondo se babashaka iki ni uguhungeta abantu nyine kugira ngo abantu babakontrole babe hamwe babareba nijoro ibyo barimo babimenye bagira ngo za marondo se munabaza iki none urajya mu irondo kandi ugatanga n'amafaranga ngo y'umutekano amafaranga y'umutekano wayize ukarara irondo ukaba muri ibyo gusa ntubone n'igihe cyo kwihingira ntubone igihe cyo kuruhuka ukarara irondo imyaka 27 igihugu kiri mu ntambara donc bo bagishyize muri état de siège igihugu kiri mu ntambara ntabwo yigeze irangira kugeza uyu munsi none se bikanga iki kandi bafite ingabo zingana iki ibihumbi n'ibihumbagiza bashatse umupaka w'u Rwanda wose bawuzenguruka ariko uzarebe mu Rwanda nta hantu nta kantu k'agaserire na kabe katari ingabo katari ikigo cy'ingabo hose zirahari zuzuye n'iwacu zirahari bajya bambwira ko n'iwacu ngo hari ka militaire iyo ka militaire iwacu
ikinyamakara irindiwe mupaka irindi siyo guhungeta abantu nyine yo guhungeta abantu taho izo ngabo nizo guhungeta abantu nuko babyize basanga ko hari igisirikare abantu batazagira ngo abantu bazageraho bagitinyuke kandi baratangiye kugitinyuka bari abana nibo batangiye rero kandi n'abandi ahubwo babyumve bakomeze batinyuke nyine ku mugaragaro bavuge FPR izabica ariko ntabwo izabarangiza izageraho ibone ko ibyo ikora nabo bayitinyuka kandi bayirwanye kuko biriya bintu hari igihe ubona bagenda bakajya mu mujyi bari abantu ngo nabadasona baki bagakubita bari abacururiza utuntu twose bagakubita mu isoko bakagira bate bari abantu ntibagomye no gutaka ahubwo bagomye kurwana nabo kuko umunsi abantu bazishyira hamwe bakavuga bati niba bishe umuntu umupolisi bishe umuntu abantu nabo bica undi bica umupolisi nyine ibyo bintu bizagira birangire bumve ko nabo bagomba gupfa ariko igihe baje bakica abantu bakigendera ejo bakagaruka bagatwara abandi bakagenda none se ko hari abo basigaye bajya gufata abantu abaturage bakiyangira cyuma se ntibangiye kumufata abaturage bakiyangira ko batamutwaye se abaturage bariyangiye baramurinda yes donc abaturage bagombye kwirwanaho bakaba bare hamwe baza gufata umuntu bakiyangira bati muramujyana he uyu muntu yagize ate muramujyana he ukora uko bamujyana kandi byabananira kuko iyo mujyanye baramwicenye ariko noneho hakaza ikintu bazanye ngo cyo kuburirwa irengero umuntu umuzima w'umugabo aburirwa irengero gute aburate yaburiye hehe mu gihugu ngo yaburiye irengero abantu baje baramutwara ngo aburiye irengero bavuze bati twamujyanye turamwica birarangira ngo yaburiye irengero kuburirwa irengero se ni ikibivuga iki cyo kintu ni cyo cyerwa uracyumva cyo kwanga umuntu yaburiye irengero umuntu w'umugabo ufite urugo ngo yaburiye irengero byarangiye nta kundi kandi ntazaboneka na rimwe aba ari hese nyine donc ibyo bintu irifo ko sasesi ibyo bintu birarambiranye bigomba kurangira muri kiriya gihugu iriya leta igaha abantu amahoro abantu bakabaho mu mutuzo abantu bakabaho mu mutekano ikaha abantu amahoro no kwibwira ko izagumya kwica abantu kugumya kubakura umutima ngo guhungeta abantu bazagumya babyemere abantu nabo bazabyemera bashobora kuvuga ati munyandiko arabivuga ko yibereye i Buruseli hari umuntu twaza tuganira uyu munsi mu Bugande yari mamizembe arambwira ati mwebwe donc ambura ukuntu bakubitwaga ambura ukuntu bakubitwaga bapfunze bakubitwa inkoni bakubitwa nabande bakubitwa n'abasirikare b'inkotanyi ati bazanaga umubo bakajya mu bantu bakabaryamisha bagakubita ambwira ukuntu abantu bemeye donc utekereza kwemera ko bishe umuntu utazi c'est quand même terrible kwemera kugira ngo uve muri gereza kumwe bavugaga ngo emera icyaha usaba imbabazi ugatuma uwo mu muryango wawe udafunze akajya muri za gacaca akumva baravuga abantu bapfuye bataza babisha barimo noneho uwo muntu wagakurikirana akamenya uwo muntu iwabo wari we na bene wabo bahari n'iki n'umusozi yaratuyeho akaza akakubwira akabikwarikira akaguhereza amara kubisoma neza ukabishyira mu mutwe uti ukagenda utafande uti ndashaka gusaba imbabazi kana karyo wamwishe ni wowe ati ni jewe namwishe kandi ashaka gusaba umuntu ntumuzi n'ugeze unamubona ntuzi wari bo bati okay bagamagara inteko bagamagara bene wowe muntu bakaza ugasaba imbabazi bakazigwa mugahobirana ariko bazi ko bari gutsinde mu rugo ntabwo bakurekuraga bazi ko bakurekuye baga bazi ko bari kwiciye iwabo aho kujya mu rugo wahita kujya i Kigali bakakubura bugake bajya wamutse nta gusubira mu rugo niko abantu benshi bagiye bakira nyine kwemera icyaha utakoze ukemera kwica umuntu utazi urimagina kujya ni ibintu biteye ubwoba ariko iyo abantu babikubwiye babibayemo rero uwo muntu yazambwira ati mwebwe mwari hanze mwari yenda mu nkambi za yego mu nkambi mwarasufuraga batarabatera ngo babice ati mwarasufuraga ariko ntabwo muzi byabaye muri kiriya gihugu ntabyo muzi ati twarasufuye twarakubiswe turakubitwa ati kuva muri gereza byonyine iyo wavugamo wageraga ushimira Imana ntiwibukaga ibyo usize inyuma yes nuko byagenze yahoze asetsa cyane ndi guseka natembaga ati mwebwe mbiri abantu ntimubazi ati ntabyo munsi mwebwe mwabanye nabo numvise padiri yaravuyeyo nyuma nawe numvise nawe nzi ko wavuyeyo nyuma mwe hari ibyo muzi tutazi nibyo koko hari ibyo muzi tutazi ariko rero natwe hari ibyo tuzi kandi natwe twarakubititse
twarakubititse kuko abo bate mu mashyamba, abo batikije mu mashyamba kugeza za Mbandaka kugeza za hose, abo bantu bose barapfuye kandi ababishe barahari barazwa. n'ubu biracyakomeza ariko N'ubu biracyakomeza nyine. None se ibyo rero nkeka ko abanyarwanda nidukira hamwe, padiri yabivuze, dukira hamwe, me gukira hamwe biracyatugora kuko ntitwizerana nyine. Kwizerana nabyo biratugora kuko ureba umuntu wese usiga umubonamo umuruzi nyine. Si mpunga byagutangaza ubona je ukampa soda yo kunywa nka yanga, akubwira ni no, twebwe tugira amahirwe twebwe twibera mu kirokore rero twebwe igenda akubwira uyu munsi niyirije niyirije nyine. None se niyirije nyine, ubwo iyo niyirije mba niyirije nyine, ubwo biba birangiye nta kundi ntacyo ndi bumwe wawe. namara kuguherekeza ugahitira ku ruhande ahantu nkajya kurebera nibyo nyine, kubera ko nta kundi nuko bimeze. Abantu bakutse umutima barahamutse kandi nibyo turabiseka ariko birababaje, birakomeye kuko kugira ngo umuntu kandi nawe urabizi, iyo ugiye kujya gusura umuntu ubanza gutekereza kabiri, kandi uzi ko ari inshuti yawe ubanza kwibaza utari ko ndajya kugira gute buriya wakana kandi ajya kugira gute. ndi kubiteguraho ikiganiro ahubwo nzakigutumiramo. Imico yazanywe n'abariya bantu, umuco warapfuye mu Rwanda, umuco yihariye harimo nk'ibyo byose nyine bizaba birimo. Noneho tubikorere urutonde, turebe mbere ya FPR mbere ya 1995 uburyo abanyarwanda twari tubanye, ukuntu twari tubayeho. Noneho turebe n'ubu ngubu ibyaje rwose bizanywe, babitwaye mu mifuka bakaza bakabirunda mu gihugu. Ubudasa nibwo budasa bazanye nyine, ni ubudasa bazanye, ubudasa bo babyita ngo ni ubudasa, kuko ibyo bintu nubwo mwavugaga ibintu by'ibiganiro, ibyo bintu nibitaza mu bintu by'ibiganiro ntacyo tuzaba twaganiriye. Tugomba kureba ibyo bintu byose bazanye, tukabereka ibimenyetso ukuntu byaje, ukuntu babizanye. Hari nk'ibyo gutera abana b'abakobwa, abana b'abangavu amada. Hari ibintu byinshi bazanye by'umwihariko, kandi simpamya yuko icyo gihe nzazana abantu batandukanye bafite aho bahuriye n'ibyo bibazo. Simpamya yuko byaje gutyo gusa, bigomba kuba hari umupango, hari ibintu bazanye bakabishyiraho babifitemo umugambi n'icyo bizabagezaho. Ibyo bintu nabyo ndi kubiteguraho ikiganiro, nazagutumiramo bwana Anastase Munyandekwe. niko bigomba kumera kuko birakomeye. Ndongera mbisubiremo, bariya bantu uburere bagize nuko uri kumva dutetse ko abo bantu bita abantu ni bande. Bariya bantu ntabwo numva uburere bagize ubwo ari bwo. Umuco w'umunyarwanda barawutaye, nta muco bagira. Ni abantu b'ibyihebe biri aho gusa, bumva ko kwica ntacyo bibabwiye, gukora ibidakorwa, ibizira byose byaziraga ntibikizira. Uzumve ibintu birirwa bavuga no kuri ariya kuri za YouTube byabo, nuko kwigisha abagabo kurongora kugira ngo nibyo biberamo gusa. Umuntu w'umugabo yigishwa kurongora gute? Hari umugabo wigeze wumva bigisha kurongora? Ibintu imiti, ibintu birirwa bavuga, ukibaza uti bariya abantu bazima kandi barasenga. C'est bizarre. Urebye insengero ziri mu Rwanda, insengero zigisha Imana, zigisha gusenga, zigira zite, ariko kumva n'ibintu bivugirwa mu Rwanda muri karagaho, uribaza uti bariya abantu ntibatinya n'Imana nibura, ntibatinya no kuvuga n'ibitazira. Ibintu byaziraga kiliziya yakuye kirazira, ibyo babivanyeho kirazira yakuye kiliziya, nuko byari sese ibintu byariyemberesheje kirazira yakuye kiliziya. Baravuga ibitavugwa, barakora ibidakorwa, baricana, bararoga, ibintu byose bibi. No, biteye ubwoba. Simbona rero kubarwanya bariya bantu, mbona nta ntuza, nta kubarwanya. Yego avec quoi ni ikibazo, ariko rero nta kundi bigomba kugenda. Irifo kubatinyuka dabo, icyo cyaratangiye, abantu bari kubatinyuka.
ubwo batangiye kubatinyuka rero n'ibindi bizaza bashatse bakwitonda bakareka kugumya kwica abantu no kugumya kurenganya abantu babambura ibyabo. Abantu barabambura ibyabo ku mugaragaro bakabitwara, barangiza ngo baze mu Rwanda nta demokarasi ngo yahabaga, noneho bazanye demokarasi twarayibonye, ariko demokarasi yaba twarayibonye nyine, twabonye iyo ariyo. Amasaha araducitse Munyampeta, reka niba nta kindi wasorezaho mu nteruro nkeya. Icyo navuga ni uko icya mbere ndagira ngo maze ngushimire, kuko nshimire radiyo Urumuri. Njyewe nibwo bwa mbere, numva ari nk'ubwa kabiri hari yenda tuganiriye. Ndagira ngo bashimire rwose ingufu mukoresha kugira ngo mujijure abanyarwanda. Icyo ni icya mbere, kugira ngo abanyarwanda mubajijure nyine batinyuke. Aya maradiyo yagize akamaro, kuko hari igihe umuntu yibwira ngo ibi radiyo byo kuri mudasobwa ntacyo bimaze, ni byinshi, ariko bifite akamaro kuko biraduhugura. Nk'umupadiri sinari muzi, ariko mwigiyeho ibintu byinshi cyane kandi bikomeye, kandi rero nimero ye ko kurayimpa. Rero ni ugukomeza, ni urugamba, ni nk'urundi urugamba mu ruriho, ni ugakomeza buhoro. Abanyarwanda bazageraho bumve ko atari bonyine, ko hari n'abandi babashyigikiye, kandi bagomba kwivanaho iriya ngoma y'agahotozi, iriya ngoma igiye kubamarira ku icumu, bakageraho nabo bakahindukira bakayirwanya nta kundi, kugira ngo kuko nibatirwa nabo bazashiranye. Nibyo, ntabwo ari ukuvuga ngo abahutu abanyarwanda, kuko bose baricwa, ntitoranya, bose bica, kuko bari abantu nkeka ko, kandi nongere bigusubiremo, nkeka ko uriya musaza ajya kubirukana, ajya kubashumura, yagira ngo bamuviraho, yararebaga akabona ati abantu sizabashobora, bazamarira abantu mu gihugu, reka bajye iwabo aho iyo baturutse bagende biciye bene wabo, kandi byaragaragaye koko baratumaze. Nibyo, naho ibindi Imana irahari. Simba nk'abawundi ngo Imana irafashwa, Imana ntifashwa, kuko Imana irakomeye kandi ishobora byose. Imana izagumya ifasha umunyabwenge. Iyo wifashije Imana iragufasha, kandi Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo tubukoreshe, nta kindi. Ahasigaye rero no kurwana urugamba, kandi ndizera ko amaherezo, wenda twebwe turimo turagenda, turi gusaza, ariko nimukomeza n'abandi bagakomeza, amaherezo kiriya gihugu kizagira amahoro, kandi abantu bakibanemo neza batekanye. Urakoze, ndagushimiye. Na padiri, kandi padiri rwose ntabwo nari nkuzi, najyaga nkumva icyo kuvuga, nibwo bwa mbere nkubonye ku ifoto mureba gutyo, najyaga nkumva uvuga, burya ntagukurikiranaga rwose. Imana iguhe umugisha, kandi mukomeze murwane urugamba, turebe ko kiriya gihugu cyacu cyazongera kuba igihugu nyabagendwa, igihugu kirimo abanyarwanda batekanye. Imana ibahe umugisha mwese. Urakoze muvandimwe Anastase Munyandekwe, nawe turagushimiye cyane kuba witabiriye ikiganiro cyacu, kandi nawe Imana iguhe umugisha aho uri n'umuryango wawe. Kuri radiyo Urumuri uhawe ikaze, igihe cyose uzaba ufite ibitekerezo, dushyira umurongo wo kwinjira aho tuvuga gahunda y'ibiganiro byacu bya buri mugoroba, kugira ngo umunyarwanda wese wifuza kuza akavuga, akaruhura umutima we, ufite icyo abwira abandi banyarwanda azakibabwira, kuko iyi radiyo ni iya rubanda. Ndibaza ko nta maradiyo yandi menshi akora uwo muhango, ariko niba twebwe tuwukora wo guha buri munyarwanda aho ari hose ku isi uwo mugoroba na buri kiganiro, kuza ubushobozi bwo kuza mu biganiro adakumiriwe, tukabimuha, ni uko ari radiyo twashyiriyeho abanyarwanda bose, twashyiriyeho rubanda. Ibitekerezo umunyarwanda wese aza kuvuga hano, ibyo ari byo byose byakirwa gutyo, bigafatwa nk'uko abitanze. Urakoze rero rwose, kandi ikaze mu biganiro byacu bitaha. Reka duhe ijambo Padiri Jean Bosco Nsengimana, nawe agire ijambo ry'umusozo w'ikiganiro cyacu atugezaho, hanyuma dutandukane. Bwana Padiri Jean Bosco Nsengimana. Murakoze cyane, ndongera mbashimire kuko twagize ikiganiro
gishobora kuba ari kirekire njya nibaza niba abantu babona umwanya wo kubyumva batagikurikiye direct ngira ngo birabagora kubyumva muzagerageze mushake uburyo haja ibiganiro bigufi abantu bumva agahita agenda uwo mwanya cyangwa nk'iki ngiki ukagikorera akantu gasamari gato ako abantu barakumva bo icyo ndashaka kugira ngo arukeho n'utuntu nka dutatu mwavuze kandi dushimishije twavuze ku bijyanye no gutinyuka tumaze kubona muri Bashyaka Gilbert bari abashingwacumu bari abantu bise abashingacumu hari n'umuntu wambaye ikizami cyo kubihindura cyari kubacikacumu n'abashingwacumu kugira ngo ndebe isano bifitanye noneho mbone guhimba iryo jambo mu kinyarwanda ntabwo ndaribona sinzi niba munyumva ndabona bibambwira ngo internet yanjye ngo connection instable muranyumva mu kanya hari hagiye haza ikintu cyo gucika muri noneho yari ibinyeretse ko yarenyetse ngo internet ngo ni instable ubwo nubwo hari akantu kaba kajemo no gushimira ko gutinyuka nkeka ko hari ubutumwa no kumenya gusoma ibimenyetso by'ibihe ni ikimenyetso cya mbere navuga ngo tumenye gusoma ibimenyetso by'ibihe tugezemo mwigeze kubivuga ko niba atari Kagame wapfuye biologicoma politikoma yari yarapfuye kuva kera tuzi ko muri politike nta kintu kizima yigeze akora ariko biologicoma niba atarapfuye FPR iri mu marembera ni nayo mpamvu abantu bashobora guhaguruka bakavuga bagatinyuka bayidamange bakarasira bakavuga kandi koko bakavuga ku mugaragaro ariko ibyo ntabwo twanabivuga mu Rwanda gusa kuko na politike internationale tuje tumamaye akajisho turebe mwabonye ko abanyamerika ubu baramudepoje abongereza baramushize hasi ni nayo mpamvu ari kwiruka inyuma y'abafaransa amasigamana igifaransa twaracyanze turakirukana twirukana abafaransa none turimo turiruka inyuma y'abafaransa ngo turebe ko twagira puissance internationale yaje inyuma y'agatsiko katagizwe n'abantu barenga batanu ntago bagera kuri batanu ni bake cyane ku gatsiko karajwe amazina ni ukuvuga n'umuryango wa Kagame na Nyiramongi wenda ukongeraho na Ngarambe nabo bikundiye ariko abo bikundiye nabo umunsi umwe kuko iyo bihindutse barabica uwo abantu bishe Gasakure dogiteri wabo bavuraga se bazasigane abantu bishe se bafunze Colonel Bigabo warindaga Kagame igihe cyose bazasigane wambaje ngo numvise Anastase avuga ngo mvuyeyo vuba abo bose ndi kuvuga twasangiraga muri Hotel de Mille Collines ndabazi ntabwo no muri Hotel Sainte Famille ya Kiliziya ntabwo ari abantu ndi guhimba bon noneho iko kambere rero abanyarwanda nabasaba ngo tugire pacte de non agression ibi niho ngeze pacte de non agression ni iyi niba twese tuvuga ngo twariciwe duhanganye na FPR FDU ntihangane na RNC ntihangane n'irindi shyaka iryo ari ryo ryose abantu birinde ikintu bita guhangana kandi bafite uwo bahanganye na buri mu gihugu niyo nawe mfitanye ikibazo na Simpunga ntabwo nzaza ngo ngiye kukivugira ku maradiyo nzaza nkikubwire turi kuganira niyo naba mfite rwa rwikekwe Anastase yatubwiye ngo ni na ngombwa ugomba kwirinda ntabwo ugomba guhubuka ariko ntugire ubwoba buzatuma umuntu agera harehare cyane ni ukuvuga rero ngo tuguye bwoko kugira iyo pacte de non agression igakurikirwa n'iki no gutinyuka kuvuga ibyo uzi ibyo wabonye ibyo uzahagararaho atari amacumu y'inda kuko amacumu y'inda nayo mu Rwanda cyangwa ubwenge nda mu Rwanda biriya jambo ntabwo ari irya Evode ryabagaho mu butegetsi bw'u Rwanda ibyo bitaga ubwenge nda hari ubwenge nda n'ubwenge nyabwenge abanyarwanda bari babifite kuva kera noneho ku ka gatatu ndakeka ko ni umukoro kuri twese niba tugeze gutinyuka tukavuga ukuri tugomba no kwitoza gutanga imbabazi no kuzisaba niba umuntu afite aho yakosheje rwose agatinyuka akagira ubutwara akavuga ati yewe mbabarira naribeshye ubundi hakabaho guteganya kwiyunga ni ukuvuga ngo nitwashaka gukora nka biriya twavuze ngo ubumwe n'ubwiyunge dufite mu Rwanda tutabanje kugira ukuri imbabazi kuzisaba no kuzitanga no kwiyunga ntabwo tuzagira aho tugera
akanyuma rero nkeka ko nanone kaba ari nk'undi mukoro nuko abanyarwanda niba koko dutekereje kugirana amasezerano yo kudaterana nka bimwe byakorewe ubwicarabwami bwa Nyaruteja hagati y'abarundi n'abanyarwanda, ibyo bikaba hagati y'abari hanze n'abari mu Rwanda barwanya ingoma mpotozi, ingoma FPR dushaka twese ko yavaho igasimburwa n'indi, atarwa ngo nabo bake mu buhungiro. Oya, ibyo ntibikabe. Sinifuza ko abandi basubira mu buhungiro, ahubwo bagasangira n'abandi ubutegetsi ariko batikubiye ngo bahakamanyu uwo bishakiye. Ni ukuvuga ngo nitwemeranye icyo ngicyo, tukavuga ngo ntitugiye guhangana kandi dufite umwanzi duhanganye, tuzagera ku kandi gatambwe ko kubwizanya ukuri. Niba gufiteho ikibazo nkakikubwira, ese kuki tugenda tuvuga ngo nguriya mufiteho ikibazo, uriya mufiteho ikibazo simbikubwire, uzabibwirwa n'iki? Kuko uzaza kubikubwira azabikubwira ku buryo bwe, ariko mbikwibwiriye uzabyumva ko bimvuyemo. Ni nayo mpamvu nshima bariya abana bashaka bavuga bati njyewe FPR ndayanga ariko sinanga Kagame. Ako ngako mwagatekerejeho, ndagira ngo mbabwire ko Kagame bamwubakiyeho byose. Kagame ni byose, FPR ntago isa nk'iyitabaho. Ni nayo mpamvu batoyoza umurambo we kugira ngo twemere yuko ariho, kuko badashoboye kuyobora. Bavuze ko yavuyeho, mumenye ko hari ibintu bibiri byaba bikomeye. Kagame aramutse avuyeho, ibyo ngibyo nabyo nabibabwiye mu nama bamamagayemo ubwabo, ni muri 2018 barabizi, mbabwira ko ntibafite umutima ndemyagihugu. Kutagira umutima ndemyagihugu nibyo bidashobora kubaha gutegeka imyaka 500 nk'uko babitekerezaga. Byarangiye 30 irahagije, kuva muri 90 kugeza uyu munsi birahagije. Nibashyire hasi mugani wa musaza bavuga ngo ni perezida nyaperezida barafinda, nibazamura amaboko hejuru akabuno hasi ngo pi, ubundi abantu bumvikane nabo. No nukuvuga ngo rero ibyo vuga ndemyagihugu ko badafite barambarira ntabwo bishoboka. Kagame byose babimudodeyeho. Nuvuga Kagame baraguhitana. Niyo mpamvu bajyanye idamange, niyo mpamvu bafunze Karasira, niyo mpamvu kuko uvuze Kagame abavuze do nta handi bashobora guhagarara, ariko bamuhagazeho nawe kuko ari Amerika yamushyizeho. Ndasoreza ku ijambo nabwiye abantu benshi uyu munsi, perezida Nkurunziza kiriho, muribuka ko Kagame nawe yavuze ngo perezida akihisha ngo ntagire uwumubona. Nkurunziza agiye gusubiza yaravuze ngo nubona imbwa iri mu giti ntuzarebe imbwa, ahubwo uzarebe uwayurije, uwayishyize mu giti, kuko ashobora no kuriza indi. Mwitonde Banyarwanda, hatagira indi mbwa buriza ngo dukomeze dusubire mu buretwa bwa FPR n'ubwicanyi bwayo. Ni ukuvuga ngo rero tureke kwatakana, sinkwatake ntunyatake. Niyo twaba dufite ibitekerezo tutumvikana ku kintu kimwe, ariko dushyigikire nanone aba bana bari gukanguka, tunabavugire ntitubibagirwa. Urabona nk'uriya mwana ngo Diane Shimwa wabozije se bahita bamurigisa, ntawe ukibaza ahantu ari. Ibyo bintu kandi FPR bikunda kubi. Iyo umuntu apfuye bakeka ko biba birangiye. Oya, ntabwo byarangiye, tuzakomeza tubibabaze. Ni nayo mpamvu kuvuga ngo ababuriwe irengero ndongera gutabaza, dushyire hamwe na Noheli turege FPR abantu baburiwe irengero, kandi nibyaba na ngombwa no gutanga amafaranga bavoka bayahabwe. Ibyo kibi gikorwa cya mbere. Icya kabiri gikorwa, niba bari mu Rwanda barahagurutse bakaba bavuga ngo bahungeta bari hanze, kuki uri hanze baguhungeta? Uzi ko abana bakabariwe bari hanze nawe wabahungeza? Kuki bari hanze babahungeta? Uzi ko abana bene Kagame biga muri Amerika nawe wabahungeza? Kandi ibyo buriya ntuze yari yakoze uriya majoro ni ibyo ni Colonel Karegeya. Colonel Karegeya yatangiye guhungeta abana ba Kagame, buriya niyo mpamvu yamwitanye imbere. Yagiye kubasura aho bari aho bigaga, akaza akabasura avuga turanze sha, ati ndabizi uri Colonel Karegeya, ati buri ugiye kunyica toya wese nzakwica nzica kaso. Abana babibwira se ise nawe ati arita mugutu, ahita nawe amurangiriza aho ngaho vuba vuba. None ndashaka kuvuga ngo Abanyarwanda, kuki wakumva umuntu w'umuministiri wo mu Rwanda nk'Amakuza cyangwa se nka uyu nguyu uri kuyobora uri muri Sena, wahoze ari muri Senerije, twari nigishanyaga yigishaga i Butare muri mu kigo cy'abihaye Imana, muri rya shuri ry'abihaye Imana bita ngo ni
ni teoloji bizi nibyo bikana ya ndamureba wari bari bamushyize muri ari muri seneri arayobora seneri senerije ari muri senerije ni c'est Jean Damascene oya ntabwo ari Jean Damascene yari umuntu oya yari umuntu Imana ni undi oya nundi abamuzi urumva uravuga ngo bahungeta abantu Simupfunyise oya Jean Pierre dushime Mungu Dushime Mungu Jean Pierre aravuga ngo bahungeta abantu azi ko umugore wari hanze namwe mu muhungete abana basara ahubwo ari umuntu agutera ubwoba te kandi bazi neza yuko byo nk'abanyarwanda twagize ubwoba turarenza kugeza ubwo tutazi no kwirwanaho araguhungeta te azi ko umwana wari hanze ahubwo bitegure bitonde ko abanyarwanda nabo nibarakara tuzatangira duhungeta abana babo duhungeta abagore babo mwibaze uriya mugore w'ingu wavuze ngo Kizito yari yahuye ubu ari muri Canada ntabwo turashyira hamwe ngo dutange ikirego muri Canada bamwe mu buhungiro yumva ko guhungeta abandi n'abandi bashobora kumuhungeta dutinyuke tuve muri ibyo tuve mu bintu byo kuvuga by'icyoba cyangwa se ngo ntiteranya oya hari ahantu bigeze ubwo ntabwo ari ijisho ku jisho iryinyo ku ryinyo ariko iyo umuntu agukoze mu jisho aba ashaka kugira ngo arebe kurira tugomba kubereka ko twababaye nimuhagarike mushyire hasi agapira dukine umupira wa kivandimwe cyangwa no mucaga gukina sinabyaye turakina ibicamurundi na sinabyaye ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyigisha nk'ivanjiri ntabwo ari uburyo bw'ivanjiri ariko ntabwo ivanjiri nitubwira ngo umuntu naze akwambura utwawe uceceke menya kurwana ku burenganzira bwawe menya gushyigikira uburenganzira bwawe umenye kwirwanaho no kurwana ku bawe ndashaka kuvuga rero nasoza mvuga ngo abari hanze n'abari mu gihugu bazi neza ko bahanganye na FPR bahangane nayo ku mugaragaro hagati yacu tugire ubwo bwumvikane bwo kudaterana akicara bami kanyarutesha ubundi niba tudafite ibitekerezo bimwe ufite ibitekerezo byawe nugerayo ukaba uzi neza ko ntigeze nkubuza amahoro ntabwo uzambuza amahoro gutaha nibwo tuzashobora gutaha twese twumva yuko ntari kukwishisha ubwo simpunga twirirwaga dushwana akaba ari wowe wimye ingoma nzimuka nibyo bya FPR yimye ingoma umwami aguma hanze ntibanamushyingura nibyo bya FPR bimye ingoma ba Miko baguma hanze nibyo bya FPR bageze ku ngoma bakimenye baguma hanze kandi barayikoreye ibyo rero tutabirwanya ngo dutegure gahunda hakiri kare ntabwo tuzinjira igihugu ngo tukibanemo mu mahoro akanyuma rero nako ngako kuvuga ngo niba baduteye ubwoba ngo bazaduhungeta duhungeta babo hakiri kare niba Tom atangiye kuduhungeta Tom tumugaragaze dusaba Amerika yerekane abari kuri bariyeri muzarebe ko Tom mutazamusanga kuri bariyeri Tom ntiyari umutekinisiye wa FPR ari kwica abantu muri jenoside kuki babivuga turi mu kabare bakekaga ko tutabafataga amajwi se bigiye kujya ku mugaragaro byose n'ibitonda bavugaga turi mu kabare twabafasha amajwi none tugiye kubishyira ku mugaragaro niba ubwara kwibwira ati yewe nari kuri bariyeri Tito Rutaremara ejo bundi akivugira ngo abatekinisiye be bari mu tugari twose nose bakeka ko tuzakomeza kubikinisha nimuhaguruke tubarege mu nkiko niba inkiko zanze kuturenganura ubwo hazashakwa izindi nzira zo kurenganurwa ariko ntabwo twarengana ubuziraherezo murakoze kandi mwakoze kuntumira ubwo n'ubundi rwose igihe cyose muzabona yuko hari ibiganiro twagirana ntimuzanyure ku ruhande ndahari igihe cyose murakoze kandi Imana ikomeze ubahe umugisha Imana iduhe urumuri n'imbaraga byo kubona inzira igana ku bumwe ku bwiyunge ukwishyira ukwizana kwa buri munyarwanda n'urengana wese arenganurwe mwakoze cyane ubwo nanjye murama telefone ya bwana Anastasi ubwo tuzaganira igihe cyo kuganira kuri biriya bibazo twavuzeho n'umwanya wo gutegura neza ndagushimiye Padiri Jean Bosco Nsengimana ku magambo meza usorejeho ku nama nziza usorejeho ikiganiro nk'iki ngiki cyabaye kirekire nk'uko Padiri abivuga twebwe tugicamo
ibice kuko nta gitekerezo tuba tugira ngo gitakara umuntu atagihaye agaciro kacyo. Buri nteruro umuntu aba yavuze hano iba ifite icyo yigisha, iba ifite uburemere bwayo. Tubicamo ibice, twaba tubiha abantu, tubishyikiriza abantu ibice bice kugira ngo buri cyose babone umwanya wo kugitekerezaho. Naho ubundi bibahaye byose gutya ni kimwe no gushyira umuntu mu nyanja, icyo gihe ntabwo abona twa detayi, ntashobora kuduha agaciro. Impamvu nari mbivuze nyine ni uko hano tuba tugira ngo muze musangize abanyarwanda inararibonye yanyu, musangize abanyarwanda ibitekerezo mwashatse, ko benshi muba muri abashakashatsi, abandi tuba tubaziho inararibonye. Niyo mpamvu tubiyambaza. Ubu rero uyu munsi twabiyambaje, n'ubundi tuzongera tubiyambaze. Murakoze kutubwira yuko muzitabira ubutumire bwacu kandi ko mutazigera murambirwa. Mu mwanya w'abanyarwanda mwitangira rwose, nabashimira. Umwanya w'abakunzi ba radiyo Urumuri nabo ndabashimiye, no mu mwanya wa radiyo Urumuri. Ibitekerezo mwaduhaye ni ibya zahabu, ni ibitekerezo by'agaciro, duha agaciro cyane. Naho ubundi umwanzuro mwatanze w'uko abanyarwanda bakwishyira hamwe bagashyira umurongo hagati y'abicanyi n'abiciwe, uruhande rw'abiciwe tukafatana mu nda, tutitaye kuri ibi cyangwa biriya bishobora kudutanya, n'ibyo byo hanze, kuba turi hanze ngo abantu kubera kwishyira hejuru y'abandi, ngo uriya nasuzugurika, ngo ngewe ngo ndiki, ibyo tukabireka tugafatana mu nda. Ushaka kuzaba mukuru akazaba mukuru, ntawe uzayimubuza, ariko twabanje gukemura ikibazo cy'ubwicanyi turi gukorerwa, cy'ubwicanyi abanyarwanda bari gukorerwa. Ikindi, gushyigikira abarengana. Rwose muri kiriya gihugu hari abantu bari ku murongo wa mbere w'urugamba, bari abana batanga ibitekerezo twahoze dushima ubutwari, babaza uburenganzira bwabo. Bumve ko aho turi hano tubashyigikiye, nicyo kizabaha ubutwari, ndetse kigatuma n'abandi batari batinyuka, batari batera iyo ntambwe kuyitera. Uyu mugoroba rero reka tuwusoreze hano. Ndagushimiye bwana Anastase Munyandekwe, ugire ijoro ryiza. Kandi nawe Jean Bosco Nsengimana, aho utuye muri Argentine, mugire ijoro ryiza. Buri wese ndamuha nimero z'undi, murebe, mushobora gusubira no mu byo twavuze, mukazagira ikindi mwazongeraho, mukazitugezaho tukazagiha abadukurikiye. Ubwo rero murakoze rwose namwe, aho muri, Imana ibane namwe kandi ibahe umugisha. Murakoze cyane, mugire ijoro ryiza. Umugoroba mwiza rwose, murakoze. Kiremwa muntu nicyubawe, mukirinda akarengane, uronda ubwoko cyangwa akarere, burya bashaka kugucura. Bano bose uko baremwe barareshya imbere ya Nyiringira, arabagufa barebare cyangwa banyuranije ibara, burya nta kiremwa muntu gisumba ikindi. Muntu ni nkundi mbambaroga, nta gatsiko kagenewe kubinyuma. Amategeko y'imbaga, bamwe bakayumva ntibakose, abandi bakajya bayacaho. Afurika y'Epfo hoshibyo.
kiremwa muntu n'icyubawe mukirinda akarengane uronda ubwoko cyangwa akarere burya bashaka kugucura bantu bose uko baremwe barareshya imbere ya nyirigira abagufana barebare cyangwa banyuranije ibara burya nta kiremwa muntu